Muraho neza inshuti za INEZA Online TV. Tugiye kubasuzama igitondo twagiye mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Gahengeli mu kagari ka Runyinya mu mudugudu wa Cyeru aho twagiye kureba isambu ngari igurishwa cyari cyane. Isambu rero ikiro kiriritse ugereje n'ahantu iri hafi bikora imisoro na hafi kaburimbo no gusuka rya nyirasafariya ajya kwa muganga uraza kugenda mubibona urari amafoto ni ahantu rero hafi y'ibikorwa remezo ubwayo ifite n'ahantu ubona batuye umuriro irangaho ibikorwa remezo yari afite amazi hafi ni isambu ngari rero ubona yari isanzwe inahingwamo ariko ikaba ari iri no mu miturire ni ukuvuga ngo bizinesi yari yose wahakorera wayikora isambu rero ntabwo iri mu giciro bihambaye ugereranyije n'uburyo ingana twavuye ko iriya hegitari mwayibona ari mirongo inani n'igice n'ahantu hagari isambu nziza ikigo cyose wakoreramo wagikorera nka bizinesi kuko yaba imiturire wari imiturire utahatuye ushobora no kuba wahingamo cyangwa se wanakoreramo kuvuga ngo bizinesi iyo ari yo yose hariya irashoka iyo sambu rero uko muyibona mushobora generali na nk'ubundi busobanuro bwayo mukoresha iriya nimero mubona 0 7 5 4 9 9 9 mugire nsubiremo 0 7 5 4 9 9 9 9 iyo ushatse kudukurikira no ku rubuga nyine ujyara kuri YouTube ugakora subscribe waba wandika INEZA Online TV cyangwa se ugakora like nk'abasanzwe mudukurikirana komeze rero muyitegereze uko mukibona uko wakenera kose wasanga muri sura wabazanye ko twakora ibintu byinshi bimeze kubona hakurya twavuge ko hari n'ibindi bikorwa remezo aho ushobora gusanga ikigo cyangwa agasambu hari ibigo by'amashuri hari GS ya Gasambu hari na New Vision School ikigo cya Kanyaru gihari hakuno muri isoko hari asesuwe esanse yari hafi niba muri hafi umuhanda wa kaburimbo uvuye kuri ni nk'ikimetero kimwe uvuye kuri uriya muhanda wa kaburimbo nayo iragenda igakora no kuwundi muhanda wa fidarodi hari ubona ari imiturire isambu rero ngari nta sulopu ifite ni isambu ubona itereye ahantu nta gikorwa cyose wakorera ntabwo cyakugora kubera ko n'ibikorwa remezo birahari twabwiye ko hari umuriro w'amashanyarazi hari ni amazi nayo ari bugufi hariya isambu rero ubwo twabwiye ko iri muri uriya murenge wa Gahengeli umudugudu wa Cyeru mu kagari ka Runyinya mu karere ka Rwamagana aho mushobora kugenda mukayisura mukaba mwayigura ntabwo iri ku giciro gihambaye ugereranyije n'uburyo ingana urabona ahantu hari hafi hegitari 48 n'ibice 4 are urumva biri hafi hegitari twongeye tubibutse ko mu dusura iyo mugiye ku rubuga uragenda mukandika INEZA Online TV hariya kuri YouTube ugakora subscribe waba usanzwe udukurikirana ukora like tubona ibyiza tugenda tubagezaho bya buri munsi mukomeze rero mujye mudusura kandi tudukeneye na comments zanyu aho mugenda mutugira inama cyangwa se mutubaza tukabasubiza cyane cyane ushaka no kuduhamagara tubona kuri ya nimero 0 7 5 2 7 4 9 9 9 mugire nsubiremo 0 7 8 4 9 9 9 iyo niyo nimero ushobora kuhita utubonaho mu buryo bwihuse haba uburyo na WhatsApp ushobora kuba watubona kuri iriya namba murakoze rero uza kudukurikirana kandi turabishimiye cyangwa cyangwa muraho neza inshuti za INEZA Online TV tugiye kubasuzama igitondo twagiye mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Gahengeli mu kagari ka Runyinya mu mudugudu wa Cyeru aho twagiye kureba isambu ngari igurishwa hegitari 48 iyo sambu rero igiciro kiriritse ugereranyije n'ahantu iri hafi y'ibikorwa remezo urabona ni hafi ya kaburimbo no ku isoko rya nyirasafa hariya kujya ni kwa muganga uraza kugenda mubibona urari amafoto ni ahantu rero hafi y'ibikorwa remezo ubwayo ifite n'ahantu ubona wakubura umuriro kuri ipoto y'umuriro irangaho ibikorwa remezo yari afite amazi hafi ni isambu ngari rero ubona yari isanzwe inahingwamo ariko ikaba ari iri no mu miturire ni
kuvuga ngo business yari yose wahakorera wayikora. Isambu rero ntabwo iri mu giciro bihambaye ugereranyije n'uburyo ingana, twavuga ko ya hegitari mwayibona ari 1,800,000 n'ahantu hagari. Isambu nziza, ikiryo cyose wakoreramo wagikorera nka business, kuko yaba imiturire wari imiturire utahatuye ushobora no kuba wahingamo cyangwa se wanakororeramo. Uvuga ngo business iyo ari yo yose hariya irashoboka. Iyo sambu rero ubwo muyibona mushobora generale na ubundi busobanuro bwayo mukoresha iriya nimero mubona 0785244989. Mugire subiremo 0785244989. Iyo ushatse kudukurikira no ku rubuga nyine ujyara kuri YouTube ukakora subscribe wa wandika INEZA Online TV cyangwa se ugakora like nk'abasanzwe mudukurikirana. Ukomeze rero muyitegereze uko muyibona, uko wakenera kose wasaba kuyisura wahamagaza nimero twakuyobora. Iyo ni ipoto y'amashanyarazi mubona hakurya, twabwiye ko hari n'ibigo by'ibikorwa remezo aho ushobora kuhasanga ikigo nderabuzima cya Nyagasambu, hari ibigo by'amashuri, hari GS Nyagasambu, hari na New Vision School, ikigo cya bifuza gihari hakuno, murahari isoko sasoye esanse yari hafi ntwabo hafi umuhanda wa kaburimbo, twakuvuye ni nk'ikilometero kimwe uvuye kuri ya muhanda wa kaburimbo, nayo iragenda igakora ku wundi muhanda wafite abanya hari kubona isambu rero ngari nta soko ifite, ni isambu ubona itereye byose wakorera ntabwo byakugora kubona ko ni ibikorwa remezo bihari, twabwiye ko hari amashanyarazi amazi nayo ari bugufi hariya. Isambu rero ubwo twabwiraga twabwiye ko iri muri uriya murenge wa Gahengeri wa kera mu kagari ka Runyinya mu karere ka Rwamagana, mushobora kugenda mukayisura mukaba mwayigura, ntago iri ku giciro gihambaye ugereranyije n'uburyo ingana. Urabona ahantu hari hafi hegitari 48 n'ibice bine are urumva biri hafi hegitari. Twongeye tubibutse ko mu dusura iyo mugiye ku rubuga uragenda mukandika INEZA Online TV ya YouTube, ukakora subscribe, wabasanzwe dukurikirana ubu.